Deka nongere mbayikaze cyane kandi ngushimire wewe umaze gukanda subscribe hano kuri YouTube channel yacu kugira ngo ubashe kugenda ubona amakuru mu buryo bugiye butandukanye. Ibihe byiza ko muri hirya no hino mu isi mudukunda kandi mugenda mukurikirana ibyo dukora buri munsi umunsi ku munsi ni by'agaciro cyane kandi turabishima nk'aba kunzi bacu nyine tuba tubiha agaciro kandi tuba tubona ko ari ibintu by'ingenzi cyane ngira ngo n'ubundi nk'uko bisanzwe no kugira ngo tuganire ndagira ngo nze twiganirire hari biba biri kugenda bivugwa hirya no hino ku isi hari ibitangaje hari amakuru ni byinshi biba ari byinshi ariko twebwe tugenda tuganira no kugira ngo tubashe kugenda twisanzura cyane cyane ko hano ari kwisanzura TV tugenda tuganira utuntu twishye dushobora kukuruhura umutwe dushobora kukwigisha ibishobora kuguha amakuru y'ibiri kugenda bivugwa hirya no hino ku isi byose nibyo tugenda tugukoreraho kanda subscribe rero kugira ngo dukomeze kubana niba utarakanda like nayo ikandeho then ibintu bikomeze bigende neza cyane tugenda tubana mu buryo bugiye butandukanye wakwibaza uyu munsi tugiye kuganira kuki cyangwa se nkuzaniye iki naye makuru ari kuvugwa muri rusange na makuru ari kuvugwa sa nkatangaje buriya ibihe by'intambara cyangwa se igihe abantu bashobora gupfa ari benshi aba hari abagenda babahura n'ibibazo bikomeye cyane nk'abanyantege nke abantu basanze bafite uburwayi abasivil ubusanga benshi akenshi babihuriramo n'ikibazo gikomeye cyane ndagira ngo twerekeze muri kuri iyi nkuru y'umugore uri gukora ibintu bidasanzwe cyane ariko twavuga ko ari uko afite umutima wa kimuntu kuko udafite umutima wa kimuntu ntago wapfa gukora nk'ibi uyu mugore ari gukora so wakwibaza uyu mugore ni ibiki bidasanzwe ari gukora umugore uri gukora igikorwa cyiza cyane kandi wumva ko kinababaje ariko ni nkuri babaje ariko wumva ko uyu mugore we yagize ubutwari bukomeye cyane aho umugore kuri ubu ngubu ari konsa abana 20 abana 20 ari wenyine wakibaza se aba bana 20 ari kubonsa byagenze bitese yarababyaye mu byukuri burya kugira umutima wa kimuntu ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi cyafasha umuntu wari we wese mu buzima bwe bwa buri munsi umugore ufite umutima wa kimuntu ubona ko rwose akwiye gushimwa kandi ko ari igikorwa umuntu wese yakumva yishimiye uyu mugore rero akaba ari konsa abana bagera kuri 20 nyuma yuko ababyeyi babo bahitanywe n'igitero cy'abagizi ba nabi ni mu gihugu cy'Afghanistan uyu mugore ari kugenda agarukaho cyane mu bitangazamakuru kubera ibikorwa ari gukora ndetse n'uburyo n'ubwitange bwe abantu benshi bari kugenda bavuga ati umugore akwiye ishimwe umugore akwiye kuvugwa kubera ko ni igikorwa cy'ubwitange muri make yakoze kandi umuntu wese yamushimira umugore wakwibaza se ari konsa abana 20 byagenze bite inkuru imeze gute niyo mpamvu tugiye kugira ngo tugende tubiganiraho turebe n'icyo cyabaye se ari kubikora gute ni nyuma yuko ababyeyi babyara bitabye imana bishwe n'abagizi bana binyina mu gitero cyaranzwemo amasasu aho umugore wo muri Afghanistan yahisemo kujya abonsa uko bagera kuri 20 bose nyuma yuko rera aba babyeyi babyaraga abana bagera kuri 20 bose barishwe n'abagizi bana bi mu gitero cyumvikanyemo amasasu bivuze ko ababyeyi babo bamaze gupfa uwo mugore rero wo muri Afghanistan icyo yahisemo ni ukujya abonsa uko bagera kuri 20 avuga ati nubwo ababyeyi babo bapfuye ariko ntago bikuraho ko abana nabo bapfa kubera ko kuba barokotse nacyo ni ikintu cy'agaciro reka mbonse umugore rwose ni umuntu umunyamutima mwiza afite umutima mwiza buri wese twanda mwigiraho uyu mugore akaba yatangaje nyuma yuko aba bana babuza ababyeyi babo yabonye nta wundi muntu wo kubitaho nuko ngo agahitamo gukora ibyo ashoboye kugira ngo bakomeze kubaho muri rusange nk'uko yagiye abitangaza uyu mugore rero ubundi yitwa amazina yitwa Feloza Yunis Omar ni wo mu gihugu cya Afghanistan yafashe uyu mwanzuro wo gukora iki gikorwa cy'ubwitange cyo konsa abana bagera kuri 20 babuza ababyeyi babo mu gitero cyagabwe n'abarwanyi bitwaje intwaro aho bisha abana ndetse n'ababyeyi babo mu ivuriro riri mu mujyi wa Kabul ni muri Afghanistan ibi ngibi bikaba byarabaye kuwa kabiri w'iki cyumweru uyu mugore ufite inkuru ibabaje ariko irimo n'ikintu gikomeye cyane twakigira kuri uyu mugore kuri ubu ngubu rero ngo akaba yariyemeje konsa abana 20 nyuma yuko iki gitero cy'abiyahuzi
byatumye ababyeyi babo bose bapfa. Umugore akavuga ati ntago ababana nabo bapfa kubera ko babuze ababyeyi, twe dusigaye twagira icyo dukora. Umugore rero niwe wafashe ya mbere yo kuba yatangira konsaba abana. Iyi nkuru wakwibaza irangira gute cyangwa se muri rusange umugore ari kubyitwaramo gute? Feroza Eunice yafashe umwanzuro wo gufasha aba bana nyuma yuko abonye ko badafite ubitaho, nyuma yaho nyina ababyeyi babo baburiye ubuzima mu gitero cyarimo intwaro cyabereye ku ivuriro ry'ababyeyi babaganga batagira umupaka, ibi bizwi nka Doctors Without Borders, riherereye i Kabul mu murwa mukuru wa Afghanistan. Nk'uko twari twamaze kugenda tubikuganiriza, nk'uko Minisiteri y'ubuzima muri iki gihugu ibitangaza, icyo gitero cyahitanye abagera kuri 20 ndetse n'abane barimo n'abana 20 n'abana 4 ndetse barimo n'impinja zigera kuri 2. Uyu mugore mu buzima bwe busanzwe nawe ni umubyeyi, aho nawe ngafite umwana ufite amezi 18, urumva ko nawe afite umwana utarakura nawe ugikeneye konka, ariko yaravuze ati reka nge nongere abandi bana 20 ariko kugira ngo dushobore kuba twarengera ubuzima bw'aba bana. Umugore rero nawe umubyeyi ufite abana b'amezi 18, akazi ke ka buri munsi akaba akora muri Minisiteri y'ubukungu muri iki gihugu cya Afghanistan. Umugore rwose Imana imumugisha kuko iki gikorwa kirashimishije, kandi ntekereza ko nawe uri kubyumva ushobora kuba ufite uburyo wafasha uburyo bwa ribwo bwose abantu bari mu kaga cyane cyane. Nawe ushobora gufasha umugore yakubera urugero rwiza rwo kuba wafasha. Nongera kukwibutsa ko nimba utarakanda subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru n'ibiganiro tukugezaho, wakanda subscribe kugira ngo tukomeze kubana. Inkuru ije buri kanya ihita kugeraho mu buryo bwihuse cyane hano ku Isanzure TV. Dushimira abamaze kubikora, abatarabikora nabo twizere ko mugiye kubikora mu kayi gato cyane. Mu magambo ye uyu mugore turi kumwe turakubwira uri konsa abana 20 wenyine, mu magambo ye yatangaje ko abantu bose bababajwe n'ibikorwa byo kubangamira ubuzima bw'ikiremwa muntu bibera muri Afghanistan, ko nawe ari umwe rero mu bababajwe n'ibibera mu gihugu cye. Yafashe icyemezo cyo kwita kuri aba bana nyuma yo kubona ko nta bundi bufasha aba bana bashobora kuba babona cyangwa se babona. Uyu mugore wahisemo gufata uyu mwanzuro nyine nyuma yo kubona ko nta wundi muntu uri kwita kuri aba bana muri rusange. Yiswe intwari nyayo kubw'igikorwa yakoze cyo konsa abana 20 babuze ababyeyi babo. Iki gitero cyabaye mu cyumweru kuri uyu wa kabiri w'iki cyumweru turimo dusoza, abagabo batatu baje bambaye nk'abapolisi binjira mu ivuriro aho bishe batera grenade mu ivuriro, nyuma yaho batangira kurasa n'abashinzwe umutekano. Nyuma rero y'amasaha barasa byarangiye abo barwayi batatu bahasize ubuzima, byarangiye nyine byarangiye nyuma y'amasaha barasa byarangiye abo barwanyi batatu bahasize ubuzima. Iki gitero kirangiye abashinzwe umutekano muri Afghanistan bagerageje kurokora abana bari muri iryo vuriro, aho mu mashusho yafashwe umwe muri abo bana yagaragaye ateruwe azingiye mu mwambaro ugaragara ko wuzuyemo amaraso. Igitero rero cyahitanye abantu benshi barimo ababyeyi ndetse n'abana. Bamwe mu babyeyi rero bahitanywe n'iki gitero harimo n'ababyeyi baba bana bari konswa n'uyu mubyeyi, nyine abana 20 bari konswa n'uyu mubyeyi, ababyeyi babo bakaba barabuze ubuzima. Umwe mu bakore barokotse iki gitero witwa Khadija yatangaje ko ubwo iki gitero cyabagawe n'umwana we w'umuhungu bari bihishe munsi y'ameza mu rwego rwo kwirinda ko amasasu yabageraho. Akomeza avuga ko ivuriro ryose ryari ryuzuye imyotsi ndetse n'amasasu ahantu hose ubwo iki gitero cyabaga. Kugeza ubu ngubu nta muntu cyangwa se nta mutwe urigaba ko wakoze ubu bwicanyi, gusa perezida wa Afghanistan yitwa Ashraf Ghani igitero agishinja imitwe y'abatalibani ndetse na Islamic State. Nyuma y'iki gitero abana bagera kuri 20 bimuriwe mu bitaro bya Ataturk Hospital muri Kabul, ariko badafite ababitaho, no kuvuga ngo nta babyeyi bafite kuko bari bamaze kwicwa. Kuri uyu wa gatatu rero
imiryango 15 y'ababyeyi baburiye ubuzima muri iki gitero bari bategereje amakuru y'abana basizwe na ba nyina uko biri bugende. Abana ni bamwe rero mu babyeyi bari kwita bamwe ni bamwe bamwe mu bana bari kwitabwaho n'ababyeyi batandukanye. Umuyobozi w'ivuriro witwa Janet Gulo Askadara Nagwari Askadara yitwa Askalazada. Ivuriro ryabereye mu bwicanyi yatangaje ko yatangarije abanyamakuru kwa aba bana bagera kuri 20 byaba bajyanywe mu bitaro bya Ataturk Hospital. Umwe kuri bo umwe muri bo rero ngo akaba yaroherejwe mu bitaro byita ku bana kugira ngo yitabweho n'abaganga kubera ko yaramerewe nabi kubera iki gikorwa cy'ubwitange. Uyu mugore twakubwiye nyine uri konsa aba bana 20 yavuzwe mu bitangazamakuru byinshi bitandukanye muri Afghanistan, aho n'abakoresha imbuga nkoranyambaga nka Twitter bamushimira igikorwa cy'ubutwari yakoze. Bamwe bamwise intwari nyayo cyangwa se true hero, abandi nabo bagenda bamuvuga byinshi bamuvuga ibigwi kubwo igikorwa cy'ubutwari yakoze. Abantu benshi rero bavuze ko aba barwanyi n'ibyabaye kuri aba bana n'ababyeyi bari muri iri vuriro aho bamaze, aho bamwe bavuze ko biteguye kwakira bamwe muri aba bana bakabarera mu miryango yabo bakanabafasha imiryango yabo idafite ubushobozi bwo kuba yababarera. Dushimira uyu mubyeyi wakoze igikorwa cy'ubwitange akaba ari konsa aba bana bagera kuri 20 harimo n'abana batoya cyane rwose batoya cyane bari bakivuka. Ubona ko ari igikorwa kibabaje ariko twashimira ko uyu mugore yagize umutima akabasha kuba yafasha aba bana mu buryo bugiye butandukanye. Reka ngushimire cyane ukunda Isanzure TV. Niba ukunda ibiganiro byacu amakuru tugenda tukugezaho kanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu buryo bugiye butandukanye. Ngushimira cyane no kuba ugenda ubigaragaza nyine kandi ngusaba ko wajya ukunda kudusura kenshi kugira ngo urebe amakuru tugenda tukugezaho muri rusange. Kangushimire cyane amakuru yo azaburikanya hano ku Isanzure TV. Ibihe byiza nibyo nkwifurije. Ciao.